Reka twongere tubasuhuza abadukurikiye kuri channel yacu Ingando Online, twizere ko mumeze neza aho muri kudukurikira muherere hose kandi mwamaze gukora subscribe. Ariko nawe udukurikiye ukaba utarakora subscribe kuko ukunda ibiganiro tukugezaho, nawe turagusuhuje. Muri aka kanya mureke dusubize umukunzi wacu watubaje ati ese kurota ubyara cyangwa se kurota ubona umwana muto mu nzozi bisobanura iki? Iyo urose ubona ubyara cyangwa se ukabona umwana mutoya mu nzozi, usanga uba ushishikajwe no kumenya icyo izo nzozi zaba ziguhishurira. Ariko nubwo uba ukora ibyo ngibyo byose, uba wumva ari ibintu bigushimishije. Ariko nyamara hari aho kurota ubyara bigira igisobanuro kibi, ndetse hari n'aho kurota ubyara bigira igisobanuro cyiza bitewe n'uburyo wabirosemo. Ingando Online, hamwe natwe hari ikintu gishya cyo kwiga. Abantu bakunze kurota ahanini babyara ni abagore batwite. Bakunda kurota babyara cyane cyane kubera yuko baba barabonye abandi bantu bateruye abana babo, cyangwa se bakaba barabonye bagenzi babo batwite. Aho ngaho nawe akaba yarota abyara yibaza niba azabyara umuhungu mu gihe ashaka umukobwa, cyangwa se akaba yarota abyara umukobwa mu gihe ashaka umuhungu. Aha ngaha bivuze yuko iyo umugore yifuza kuzabyara umwana w'umukobwa, akunda kurota atwite umwana w'umuhungu, naho yaba yifuza kuzabyara umwana w'umuhungu akarota atwite umwana w'umukobwa. Ngo nanone kandi mu gihe utwite ushobora kurota ubyara bitewe nuko ukunze kwibaza ati ese nimbyara bizamera bite, umwana wanjye azaba asate, azaba areshya ate, mbese ibibazo byinshi wibaza ku mwana bigatuma urota ubyara. Kuba umugore yarota abyara ariko adatwite, ahangaha bigira ubusobanuro butandukanye, kuko hari impinduka runaka ziba zigiye kumubaho kandi zikomeye zizagira icyo zihindura ku buzima bwe, cyangwa se nanone akaba nanone ari ibitekerezo bishya agiye kugira kandi nanone bizagira icyo bihindura ku buzima bwe. Ariko nanone ibi ngibi ntabwo bikwiye gutuma uhangayika, kuko ahanini ibyo inzozi ziduhishurira ziba zitwereka ibyo tugomba kwitwararika, ibyo tugomba kwitegura, mbese ziba ziri kutuburira. Bivuze ngo ibyo twarose bijya kutubaho akenshi twaramaze kubyitegura. Rero mureke turebere hamwe ubusobanuro butandukanye ushobora kurotamo ubona ubyara. Tukwibutsa yuko iyi ngiyi ni Ingando Online. Niba utarakora subscribe, icyo usabwa ni ugukanda aho hantu handitse subscribe, wamara kuhakanda ukaza gukanda no kuri ako kantu kameze nk'inzogera. Ibyo ngibyo numara kubikora uraba ugiye mu mubare w'abantu benshi babona ibiganiro byacu uko tubishyizeho ako kanya. Tutaravuga kuri ubu buryo bwa mbere tugiye kubagezaho, icyo twakwibutsa nuko kurota ubyara mu gihe ufite umugabo, ubusobanuro bigira butandukanye n'ubwo kurota ubyara mu gihe udafite umugabo. Uburyo bwa mbere tugiye kubagezaho ni ubwo kubona ubyara ariko mu gihe ufite umugabo. Izi nzozi zo kurota ubona ubyara ariko mu gihe ufite umugabo ziguhishurira yuko ugiye kugira itangiro rishya kandi ugiye kwishimira ubuzima ubayemo ndetse n'ibyo ukora. Noneho ngo mu gihe uri single, mbese utabana n'umugabo, hanyuma ukarota ubyara, izi nzozi ziguhishurira yuko ugiye kuzagira impinduka zikomeye mu buzima buri imbere. Aha ngo abantu bashobora kuzakugira ishyari, bakakuvugaho ibintu byinshi bitari ukuri kandi bakubeshyera, ku buryo inshuti zawe zishobora kuzakuvaho zidashishoje mu gihe zaba zigendeye kuri ibi ngibi zizaba zumva bakuvugaho. Uburyo bwa kabiri ushobora kurota ubonamo ubyara ni ukurota ubona ubyara ku buryo bukomeye cyane, mbese ukabona ubyaye ariko wabanje kunanirwa, hahandi uba wumva wazahaye umwuka wenda guhera. Izi nzozi uretse kuba zaguhishura yuko ugiye kuzahura n'ibibazo bikomeye cyane mu kazi ukora, ndetse ushobora no kuzahura ibibazo bikomeye mu byo wifuza kugeraho. Ahangaha zikaba ziguhishura yuko ugomba kurushaho gukora ku buryo bukomeye cyane kugira ngo ugere ku byo wifuza, kuko uba ufite inzitizi nyinshi imbere yawe. Uburyo bwa gatatu ushobora kurota ubonamo ubyara ni ukubona ubyara umwana udashyitse. Izi nzozi zihishura yuko imishinga upanga gukora ngo iruta kure ubushobozi ufite, ku buryo kuyigeraho biba bigoye. Aha ngo ushobora kugira bene ubu bwoko bw'inzozi mu gihe ufite ibintu byinshi uteganya gukora kandi bigusaba amafaranga menshi, nyamara mu gihe amafaranga ukorera cyangwa se amafaranga uhembwa ku kwezi adahagije kugira ngo ube wabasha gukora ibi ngibi byose uba upanga gukora. Rero ngo uwo mwana uba wabonye ubyara utuzuye mu buzima bw'inzozi,
ngo ugiye hanze gatoya y'ubuzima bw'inzozi ukajya mu buzima busanzwe, ngo agaragaza yuko ufite urugendo rurerure kandi rukomeye ugomba gukora kugira ngo ubashe kugera ku mishinga yawe cyangwa se ubanze kuzuza ibyo wari wiyemeje gukora. Nka kwa kundi ubona umwana bamubyara akajya muri kuveze hanyuma agafata igihe kirekire abaye aho ngaho muri ibyo byuma birera umwana kugira ngo akure. Ahangaha icyo ugomba gukora ni ukwizera mu byo ukora, ariko ugapanga imishinga ihwanye n'amafaranga ufite cyangwa se ushobora kubona ko iyo mishinga uri gupanga wowe ubwawe ushobora kugera ku ndunduro yayo nta mafaranga yandi ubanje kuguza ku ruhande. Uburyo bwa kane tugiye kureba ushobora kurota ubyaramo, kurota ubyara ariko ku buryo bworoshye. Izi nzozi zo kurota ubyara ariko ukabona ubyara ku buryo bworoshye zigira igisobanuro cyiza cyane, ngo kuko ziguhishura yuko ubuzima bwawe buri imbere bwuzuye ibyishimo kandi uzagira imico myiza ku buryo n'aba bantu batakwemeraga cyangwa se bagupingaga noneho bazasigara bakwemera, kandi ngo uba uzagira n'imbaraga zihagije cyane zo guhangana n'ibyo abantu bakuvugaho baguharabika, ngo uko byagenda kose uba uzagira paje nshya kandi ishimishije mu buzima bwawe. Uburyo bwa gatanu ushobora kurota ubonamo ubyara ni ukurota ubona ubyara ariko bakubaze, nk'uko mu cyongereza babyita ngo ni dream about having a C-section. Iki ni ikimenyetso kikwereka yuko ufite ibibazo, ngo kandi byanze bikunze uba uzakenera ubufasha buturutse ku bandi kugira ngo ukemure ibyo bibazo. Uburyo bwa gatandatu ushobora kurotamo umwana ni ukurota ubona utwite umwana hanyuma abaganga bakakubwira yuko iyo nda utwite bagomba kuyivanamo kuko babona umwana utwite adafite ubuzima bwiza ku buryo ashobora kuzabaho nyuma yo kuvuka. Uramutse waratwiteho uzi kubyara uko bimera hanyuma ukumva uwo ibi bintu byabayeho, icyo gihe ushobora kugira impungenge ukabitekerezaho ibintu byinshi, utekereza yuko nawe umunsi uzongera gutwita bishobora kuzakubaho. Bivuze ngo uba ufite ubwoba bwabyo. Ariko ngo iyo udatwite hanyuma ukagira ubu bwoko bw'inzozi, ngo ni ikimenyetso kikwereka yuko uba uri mu bintu bitari byo ku buryo uba ukwiye gufata icyemezo ugahinduka. Uburyo bwa karindwi ushobora kurota ubona umwana ni ukurota ubona uri konsa umwana wabyaye. Izi nzozi zihishura ikintu cyiza, ni inzozi zihishura yuko uri umuntu mwiza cyane kuri buri wese kandi witeguye gufasha abandi bantu bababaye. Akaba ari n'ikimenyetso kikwereka yuko abantu bandi bagufata nk'ingenzi ikomeye cyane mu buzima bwabo, ngo kuko uba ubaha inama zikwiye, mbese uba uzi icyo kubabwira bitewe n'ibihe barimo. Uburyo bwa munani ni ukurota ubona ubyara umwana wapfuye. Izi nzozi zo kurota ubona ubyaye umwana wapfuye ni inzozi umugore ashobora kurota akifuza kutongera gusinzira kugira ngo atongera kurota izo nzozi. Ariko uzirikane neza niba warakurikiranye ibiganiro byacu byatambutse, hari aho twavuze yuko urupfu mu nzozi rutaba ruvuze yuko hari ikintu kigiye gupfa cyangwa se hagiye kubaho urupfu nko mu buzima busanzwe, ahubwo urupfu ruvuga iherezo ry'ikintu runaka. Ubwo rero ugomba hano guhita usobanukirwa neza mu gihe urose ubona ubyara umwana wapfuye yuko hari ibintu wowe urimo ubwawe ariko bigiye kugera ku iherezo cyangwa se bigiye kurangira, nko kuba hari akazi wakoraga ukaba ugiye kukarangiza ugafata akandi kazi, cyangwa se hakaba hari n'inshuti nshya ugiye kubona mu buzima bwawe. Uburyo bwa cyenda ushobora kurotamo umwana ni ukurota ubona ujya mu birori by'umwana ugiye kuvuka. Dream about a baby shower. Izi nzozi zo kurota ubona ujya mu birori by'umwana witegura kuvuka ni inzozi ziguhishura yuko witeguye guhinduka, ngo kuko hari ibintu ushobora kuba warakoze mu bihe byashize ariko bitari byiza, ariko nawe ukaba waramaze kubona yuko ibyo wakoze bitari byiza, ukaba witeguye guhinduka hanyuma ugakora ibiri byiza. Uburyo bwa 10 ushobora kurotamo ubyara ni ukurota ubona ubyara ariko ikindi kintu kitari umuntu. Kugira inzozi nk'izi zo kurota ubyara ariko ukabona warose ubyara ikintu kitari umuntu, waba uri umugore utwite cyangwa se udatwite, ni inzozi udashobora kwifuza kurota na rimwe, ku buryo nazo uramutse uzirose wakifuza kutongera gusinzira kugira ngo utongera kurota ubwoko bw'inzozi. Ngo mu gihe rero ugize ubu bwoko bw'inzozi utwite, ni ikimenyetso kikwereka yuko ukunda kwihugiraho wibaza uko bizagenda nyuma yo kubyara. Ngo abantu bakunda kugira ubu bwoko bw'inzozi ni abagore cyangwa se abakobwa bwa mbere. Noneho mu gihe udatwite, izi nzozi zigasobanura yuko utewe ubwoba n'ahazaza hawe,
ko icyo uba ugomba gukora ni ukwicara ugatuza ukishimira ubuzima ubayemo uyu munsi, ukumva yuko niyo bwaba ari bubi cyangwa se ari bwiza, uko byagenda kose mu minsi iri imbere buzahinduka bukarushaho kubaho bwiza cyane. Uburyo bwa 11 ushobora kurota ubyara ni ukurota ubona wibuka umunsi wabyayeho. Iki ni ikimenyetso cyiza cyane kuko izi nzozi zo kurota ubona wibuka umunsi wabyayeho ni ikimenyetso kikwereka yuko uzagera ku byo wifuza ndetse n'intego zose wihaye. Uburyo bwa 12 ushobora kurota ubonamo umwana ni ukurota ubona umwana agusekera. Izi nzozi zo kurota ubona umwana agusekera ni ikimenyetso kikwereka yuko wageze ku kigero gishimishije mu kwigenga ndetse wishimiye aho uhagaze uyu munsi. Higher level of freedom and you are happy in the place where you are now. Uburyo bwa 13 ushobora kurota ubonamo umwana ni ukurota ubona umwana ari kurira. Izi nzozi zo kurota ubona umwana ari kurira ni ikimenyetso kikwereka yuko utari gutekereza neza muri iyo minsi, ngo bibe bishoboka yuko hari ibintu byinshi bigutera guhangayika bikaba bituma wumva umeze nkaho utameze neza. Tukwibutsa yuko iyi ni Ingando Online. Mu gihe nawe waba ushaka kubona ibiganiro tukugezaho ku buryo bwanditse, wajya ku rukuta rwacu rwa Facebook rwitwa Ingando Online, hanyuma ugakora like. Icyo gihe uraba ugiye mu mubare w'abantu benshi babona ibiganiro byacu uko tubishyizeho mu buryo bwanditse ako kanya. Turabashimiye.